I think we are very sad that we have lost our second game of the competition. First game against Mozambique. After 2 days, we had to tussle it out with Cameroon. Yeah, I'd also start by congratulating the Cameroonian team for the positive result. But again, yeah, it's a sad story on our side because we couldn't utilize the home advantage. Actually, we wanted to win this game because we knew we were not in a very good condition, starting from our journey to Mozambique, and then our journey from Mozambique to Kigali. It wasn't very easy for us, for the players, for the recovery of the players, but we don't want to make that as an excuse. We have lost the game, but we tried to make everything possible. We missed a couple of chances. Not forgetting that we were playing against a very good side, the African champions. I think they're the best team, one of the best teams in Africa. They had a good team, very organized, very aggressive. I also think we lacked that being realistic in front of the goal in some occasions. Yes, we knew we were playing against a strong side, but again, yes, we have accepted defeat. I think we're going to look for other games in the future, but for this one, yeah, it's the end of it. We congratulate our opponents, and then for us, we have to sit down and see what didn't go wrong for us in the two games, because we know it's still a long way to go. Wenda sindibu bigira urwitwazo cyane ariko ibyo byose umuntu wese afite inguni yabireberamo ariko twebwe icyo tureba n'abakinnyi nuko twari twiteguye gukina iyi match tutitaye ku byabaye byose mu ngendo hirya no hino n'ibindi bibazo ariko turatsinzwe cyane cyo nokomera ko dutsinzwe ariko twagerageje gukina Margaret nuko twari dufite iyo fatigue ndetse n'ibigo no kutaruhuka neza no kudakosora amakosa abereye muri match ya mbere ko nta mwanya twari dufite ngira ngo rero nabyo byaba wenda intandaro ariko nabwo ndi bushaye kubigira urwitwazo cyane kuko twarasubiye bw'ibitego hajya amakosa twagiye dukora ariko muri rusange ngira ngo abakinnyi mu by'ukuri batanze ibyo bashoboye n'ibyo bibazo byose twavuze hejuru ntago twari beza cyane mu mipira yo hejuru ariko urumva ko Cameroon ekipi yari bien organize bagerageje kubroka amakuru ari yacu babona ko bakoraga high pressing cyo kimwe natwe twakoraga pressing yo hejuru ibyo rero kuri ekipe nk'iriya y'ukinye imipira yo hejuru ubaha chance kugira ngo bakine ngira imipira myinshi koko nk'uko bivuze bayikinye icyo twagomba gukora no kugira ngo noneho turi ekipi ya Madezembaro ariko nabwo navuga ko twagiye tugira ubukererwe rimwe na rimwe mu gufata ibyemezo no kwantisipa muri izo Dezembaro nibyo bikatubera ikibazo ariko nabwo tutibagije ko nuko twakinaga na adversaire nawe umeze neza uri hejuru ufite karite zitandukanye ubona ko mu by'ukuri kabisa ni ekipe ifite experience ku rwego rw'amarushanwa mpuzamahanga angira ngo icyo twakuramo ni amasomo kuruta uko wenda twareba aho twakwegeka ibibazo nubwo we ibibazo bitabura gusa twagerageje gukina mu buryo bwose bushoboka ku mbaraga twari dufite twazitanze ngira ngo ntabwo twakwishimira zita birumvikana ariko nanone ntabwo twavuga ngo wenda byarangiye imikino cyari myinshi cyane ikibazo kirimo buri akazi kacu ni nko kuvuga ngo wenda sinzi ko sinzi urugero nagwa kugira ngo byumvikane neza ni nk'uko wavuga ngo wenda urahunga urupfu isaha rwose rwagushakira rwakubona waba uri mu buvuma aho waba uri hose rwagukurayo ngira ngo rero twiga akazi kacu ntabwo turira cyane cyane mu mpapuro kuko impapuro ntabwo zishobora gukorera akazi ushobora kuba ufite n'iyo myaka itanu kuri kontra ariko nanone n'akazi kakarangira n'umwaka n'umwe utararangira ibyo rero njye ntabwo mbireba cyane ubu ibyo nari nshinzwe nagerageje gukora ibyo nshoboye mu bushobozi bwanjye ubwo ahasigaye naho abashinzwe gukora izo gahunda zose bazareba hanyuma ubuzima buzakomeza kuko hano nicaye si njye wa mbere uhicaye nacyo gatoya ntange wa nyuma uhicaye so n'ubuzima bukomeza kandi busanzwe umupira w'amaguru.